Papa Sava. Eh, warimo kumbaza sostene? Ntabwo wamenye ibyamubayeho? Oya nabyo. Dore jo ndi mu ijoro rero. Twagiye kumva twumva indurira kubise abantu barasakuje, induru ziravuga ziravuga kumbi. Ntitugezeyo. Tugikingura. Sostene do. Aho se yari inutse. Ah. Kumanuka kuri byageze n'imbere mu rubafu. None se yabaye iki? Nakubwiye ngo yageze agiye guhaha nyine. Eh? Avayo. Urabizi ko yibana yihahira uturayi n'udutoki aradupurepara nyine ariko rero aza kugira n'ikindi kibazo gazeshwe amakara yashize none se ibyo byo byatumye byose nyine utega amatwi umva ko byagenze agera cyasubira ku muhanda gushaka amakara araza arakomeza nyine araprepara eh sostene ubu wamumenya isura wayibona none se yabaye iki nyine ko utarimo kumbwira icyo yabaye sostene yarangiritse ku buryo udashobora kumva. None se aho yanabagize banabi? Ndakubwiye ngo Sostene umugo umurenge wowe. Karagiye wiyiziye. Mumeze mutese. Mumeze neza bakoze. Mumeze neza nawe. Yego. Wambaye neza. Wakoze cyane. Ariko bamufashe se agapica buriye. Hanyuma mbere yuko mufata n'ibi agira ngo mbabwire ko tuba dufite n'ibindi binyobwa dufite hari izitwa Hennessy hari Hennessy hari izitwa Jack Daniel hari kuri mwebwe hari ibyitwa Amarura hari Martini dufite izitwa Ref dufite na za Skoro dufite wine z'ubwoko bwose baro darinyake dufite zira za focus n'izitutuzose burya se nabagaha mujye mugira amarura reka tubanze makamunda mukanya rwose bya marikeri buriya biraza mu kanya muragize n'icyo cyane ariko ngiye pa n'ubwo zabanza muri keri aya yakubirindura rikeri ariko bafite gahunda ya noza yari yanoza Oya hari yindi mishinga twatumba kuganiraho ariko no kuri ibyo byanuze uko mwabiteganyaga na bya bindi mu mazi gutye birahari none nazazindi oya nazo nyese ndeba ewe ntago reba ntago ndeba ho rwose nari muteshe gidi ariko oya siriya mu mazi mu mazi ariko no nabumwe bwo mu kibuti bwanuza bumwe buhemana oya ngo uyu munsi hoya izirazo mu mazi Mumazi mumazi rero naho harimo ibyiciro harimo inkube harimo za terapia harimo nyine nyinshi turazifite rwose ahubwo hari ibindi bintu ntababwiye turimo kuzana muri iyi minsi abantu turi kugerageza kubaha ni sene urabona ko ibishyimbo byiza hari umuntu uri kungiye muri iri sene kubugiye kongeraho n'ishwegegere rero inshwegegere zonda ziraciriritse ariko cyakubwira ukuntu biriya bintu biba bifite ikintu bita vitamine hari iyindi nyama nigeze kurya hanga iryoshye igitigu utyo igitigu iyo ngiyo iyo ngiyo dufite igitigu dufite n'icyo twita etoile de mer ariko atari zimwe zo mu mazi ahubwo ni inkoko dukora tukayidizayininga igahita imera nka nyine nka etoile ariko ngera buriya rwaje go de chevre ngwemera jigo jigo ok Ngo mita nshyiraho se cyangwa muraza kumbi. Ye urashyiraho iyo ngiyo igitigo. Eh okay. Igitigo. Ako ndumva ubushize atari uko bayimbwiye. Ari jigo de chevre hari igitigo. Ni yo ubwo. Ni jigo. Ari yako kantu kabongeyeho ngo igiti ngo. Ni igitigo. None tukabishatanya bikaba igitigo. Okay. Mu kinyarwanda. Ngasirambuye neza rwose gahanagura ariko. Karegeye hakaba kanduye. Ariko buriya iyo mumbonye mubona nashoboye ibintu byinshira ndashaka kureka kuba bose nkaba umuseriveri oya mbona abaseriveri banjye bataryohereza abakiriya oya jya utanga no kazi ariko wowe wongera mbona ibiganiro bari muri mu muganiro bimeze neza oya tumo kuganira rwose ariko ukurikije ukuntu ateye nta ijambo yakubwira ryabere oya ntumubona se aka kabari ko kamera mone byiza Nabonde rero me. Ako so wundi amasa tukiri muri ibyo. Yego. None se uwo ngo wundi waneguriye wari hehe? Nyine urabona hari ikintu nari ntarakurangiza inkuru rega sostene. Eh harya twari tukigeze dore nyine ibisebe. Ibisebe uruhande rwose rwarakoshotse bijyana n'imbavu. Sostene se tibyagenze bite? Uri ya sostene ajya gwa.
Haragwa. Ntawo mukozeho pe. None se ntafite amava akomeye. Oya. Agira gutyo ngo tim akitimbura. Atimbuzwa n'iki se? Ariko se mere wowe ntabuze yarwara bita igicuri. Yeba hapa. Hanyuma icyo gicuri nicyo yaragiye kundangira. Oya, ariko urabize arashoye n'umusore mwiza. Ngaho ibaze icyo gicuri yo kingwa. Kadahana rimwe na rimwe. Ashobora kumara amezi atandatu ataragwa. Ubwo rero nyine ntiyabashije kuboneka ariko undi nakubone yewe. Wenda kubwiye ngo akazi ni chap chap. Aragacapa kumirwa. Ndumva nawe utangiye. Oya. Nese ubwo nimba undangira umuntu ugwa ubwo se ndu noneho wari washimiye sustene wa mumanutse wese. Uwase ko nta utigize umuntu. Nuko haje akabazo ko kugwa ari kubundi kigendanye no murimo. Numukozi ku murimo. Yitabira akazi kavuga ati se uyu mukozi ra ndabizerega abahungu banje baho basobanutse eh eh naho ndi ntawe narinzi ngowe urabona habaye ikintu kimvura yambwiye ko yageze ahantu imodoka ikamutera ibyondo agasubira mu rugo guhindura ubu ni karibwe kidoga kabageza hanga ariko we ndamugutuye noneho uravuga ngo sustain eh go kombana ya ntabwo uze uruzu uwo mujama uje ngiyewe nimba ndangiye umukozi ku murimo eh amafaranga twumvikanye nzanashyiraho icyunzi nakandi mpako ahubwo se ndagenda nakabonye biraterwa nyine nuko ari bwitwara ni umusore wumutse gutya ariko ku murimo yabonye sari ye Satanas Salama, salama. Ego shala. Ben. No irero. Uyu. Ako wakwiceceke ugatuza. Atanazi uyu nguyu ndamwizeye noneho. Sisa. Ndamwizeye ku murimo. Uyu. Uyu nakubwiye ngo ni umukozi ku murimo. Aracapa. Akora akazi ubundi. Aho reka nkubwize kuri nushaka oya reka uburetse kumbwira ibintu byinshi nese ko nakubwiye ngo ndagira abantu bakuru muranyeneye ubundi rugi rwange ro automatique na matwi yanjye umuntu akora aho ngahita mbimenye mutwakirire umuhanga murafata gaki hari Hennessy hari Martini hari Amarura hari Jack Daniel hari Black Rebo hari Mitsingi hari Skoro hari Heineken hari Refu hari murafata gaki Papa Sava, you must say Haraka Guari no Shera. You must say I'm a fatigue same, the Shaka Kujirango Banzen refreshing. My name should have been. You go more fatigue. Amaz? When the Mutabe Nachi was Mutabe, you knew what is on good for it. Now we're a fat on a career. Yes, sir. Atana Mutoy Hoya. I'm not sure. Ukamureba indeshyo n'ingendo ariko kuri gahunda. Ubusa kuri gahunda urabona izimbavu ngiye ari zo nashakaga. Rekata buriye rero we nuko utabizi kuri gahunda. Nakubwiye ngo ushakire umuntu w'ibogari, umuntu munini muremure. Ngiye nyize nkubwiye ngo ushakire no ruzingo. Nyine. Ese ubundi ubu ngubu ararya. Uyu ntari umere nka sosete. Reka nkusobanure neza uyu muntu. Nkureba ko wenda adafite ibipinya n'ibituza. Izi ngufu zose zari kujya mu maboko no mu bituza do. Izi. Eh niho ziri. Ubundi ugasanga akazi kagenze neza erekana ntumugaye ubuto ahubwo umugaye ku kazi cyunze cyaragashoboye ngenge na ntago umuntu ntize yese oya ntabwo bibaho ndamwize nawe ni nkako ah sisa ah zaryoshye urumva mere naho ubundi nyine n'umusobanurira rwose pe uyu muntu nisa ahubwo movie diriringi atana ni kwa kundi nyine nawe usanzwe bigenza movie diriringi mu bipange mbe uhumura ntugira ikibazo pe
ndakubwiye ngo kuri gahunda. Okay. Mupange tu. Sawa, sawa turi kumwe. Niko se musore. Nkuko abivuze, nta mpamvu yo kugira ikibazo, sibyo? Ubwo so ufite ibiro bingana. Ahubwo ufite ibiro bingana. Nge ufite ibiro 90. Yararara. Ibiro 90. Ubundi ngiye magurukira kurya ibiri. Urumva? Ibiri hejuru mu 150,200 aho ngaho. Niho ngenda magurukira. Naho ufite. Hanyuma ubwo ko ufite ibiro bingahe? Ibiro byanjye byo si bya bikibazo cyane ariko okay. Ibiro 60. Akazi ntabwo ari ibiro. Umuswa wigereje ibuye koko. Ibiro 60 kubira 120 150. Buriya rero akazi dukora tuba dufite icyo bita experience. Sibyo. Rero kuvuga ngo ibiro hejuru aho ngaho. Ubundi iyo bidakubye kabiri byanjye. Banumva aho ngaho ntajyamo ariko kubera ariko ari wowe turagenda twumvikana nta kibazo. Muri make urumva wiyaminiye. C'est ça. Nibyo kige rwose ngende iyaminiye ahantu hariho hose. Ariko ndakeka n'amafaranga yabaye akubwiye. Oh, amafaranga bari bayambwiye. Ko nago bivuze ko niba hari n'ikindi gitekerezo ufite nawe utakongeraho bitewe n'uburyo wambonye ukanshima n'akazi uburyo nagakora neza donc uraza kuma avance wa uraza kongeraho agahimbaza muziki bitewe n'uko wabonye nkora akazi. Okay, reka tureke kwinjira mu bintu byinshi. Urumva yifuza avance yangahe? Oh, ndumva ari nka Samir. Urashaka cash se cyangwa kuri telefone? Ibintu byose ubungubu ni ikoranabuhanga, ibintu bya cash. No. Ngaho shyiramo nimero yawe hano. Niyo. Yakugezeho. Bona yangeze. Okay. Ubu rero donc ça oui. God. Ndakeka ko ikikuzanye ukizi nta bintu byinshi byo kukwigisha. Oh. Akazi tuba tukazi. Ubundi iyo ugiye kureba uburyo umuntu aba afite experience y'akazi agiyemo azi yaniteguye. Niba mbona urabona akazi ngiye gukora ndagakora neza cyane kandi arega nkuko buraya bikubwiye. Okay, tureka kujya mu bintu byinshi. Ndakeka akazi waje wakiteguye nkuko byivugiye avance wasabye nayiguhaye ubuhe twatangira akazi. Ubundi akazi ko twagakora cyane. Akazi twagakora nyine nanjye nicyo ndimo kukubwira dutangira akazi. Ntabwo tuza dutangira akazi. Aka kanya se? Nase wansabye avance nayiguhaye kandi umbwiye ko waje witeguye. Ubundi se reka nkubwire. Ndashaka kureba yuko iyo hene ifite umugongo muzima iri bubashe gukora akazi kazima. Ndashaka kumenya iyo hene nimba ifite umugongo muzima. Toka Satani. Urabona ngende Satani? Njewe ndi Satani twicaranye. Ariko se uragira ngo njewe akazi kanjye nkakorera ahantu hose? Oya, ntabwo njewe ntabwo ibyo ngibyo bishoboka. Njewe mfite uburyo nkontoramo akazi kanjye.
urumva ntago njye ahantu bose bareba ku karubanda uzano kwa pesa abantu bahaza none ngo njyewe ngo njye ko oya no umva rero nkubwiye wagasore niba wumva utari buze gukora akazi kakuzanye subiza amafaranga yanjye subiza amafaranga yanjye none ahanga shaka bagashoboye baze kugakora None sa niba nkubwiye oya wirimangatanya ibintu nibibiri uragakora cyangwa ugakora subiza amafaranga yanjye nse nge naguhakanyije ko nakazi naragakora ariko nago ngiye najya kugakorera none ubwo bwa mutangiye kwivugisha nubuki urajya ugakora namenye nibi yo he nari nzima cyangwa ifite umugongo wajegeye nyine tugende ujye kuyirebera ahandi nyine hari ngombwa ngombwa kugira ngo uze hangaze uransubiza amafaranga yanjye ngiye nama iki utanza naho imikino nkakwereka uranyumva neza Ne, nizere ko gahunda yagenze neza rero. Gahunda yagenze ariko reka mubazera amaza. Ngiye ko nagutumye umuntu muzima. Nagutumye ngo nzane yarunoro nyogwe. Ariko arabishoboye pe? Ashoboye iki? Ashoboye iki? Ashoboye iki nicyo nibo gukubaza. Mananira mwese? Singuyu nabikubwire nawe. Yabinaniwe. Ni yivugire yavuze ko atari umwana. Oya ariko reka mubwize ukuri. Oya ndamwizeye rwose kuki wumva? Umwizeye iki se nyine ni yivugire? Ibintu ni bibiri nibuze kutari buze gukora akazi musubize amafaranga yanjye reka nkubwire rero mere ibyo ari byose iby'amafaranga numva kuyagusubiza byo bitavamo ahubwo icyaba cyiza reka nyine yakora akazi kandi yabyanze ngiye ndimo ndahunga ngo nanyereke iheneye nibifite umugongo muzima ihene nyine iriya ndimo kureba none se atana nyine bibaye ingaro nyine subiza amafaranga kare rwose njyewe nta nunyinishe uranyumva inshurebye nguwo bicuri nguwo udashinga njyewe warebye usanga ari njyewe baza kokoteraho kugera uburimiri ibyo aribyo byose reka tubyoroshye rero subize nyine byabaye ingaro subiza amafaranga yagiye cyavuye mu iduka nago gijya arewe yewewe gira vuba hita usubiza amafaranga yanjye nayaguhaye kuri telefone hita uyansubiza kuri telefone none se bimeze bite kudasubiza amafaranga Nimba byanze bibaye ingaro ubwo ni ingaro nyine nanjye kano tumye njya mu bihombo ubundi nari nzi kuri umuntu muzima ugira no mutwa atekereza kumba ukuri nanogaye nakuru kuko ushwana se ko mubishwaniye nyine bibaye ingaro naga peso se I'm going to go to the house. Ese wa musubije nyine niba musubize amafaranga yanjye uranyumva neza ntusongere kujya guteka ubu nakwereka ubonye se ko ari kuri tapi cyangwa n'ikindi kibazo iki se hari icyo ariho nta kintu ariho n'umutwe gusubona yikoreye amafaranga ye rero none se ramaza ko ibintu byari ibanga ubu bije kuzama abantu bangana n'iyo byabaye ngaruri ibanga iriko bavuga ngo ni nkuta uneje igihombo ugira ibyo ukora ni nkuta ngo zirumva suza amafaranga yawe nagire vuba vuba hari abantu benshi bayakeneye muri aka kanya ramazani nawe uzajya ubaseriye mu kazi nguwo w'igicuri nguwo badako ubu ngiye nari nakonye mbona uri umuntu wiyubashye sinarenze yuko umuntu ashaka kubyuka saa 10 n'ebyiri uvuga uti ubanda rubonetse runcunda bara aciriritse pe subiza amafaranga y'abandi bantu uramaza nari mfite umwenda none ndabona batwaye ibihumbi mirongo ine ngo bagize bate hari umuntu ukwishyurije hasi none bisubiremo neza ngo bagize bate nyine kuri telefone nari mfiteho umwenda none hasigayeho nyine 60 andi 40 bayatwaye Tipe se na mtu kararangi jini pesi tera. Bara na suba anu tiri kuzi. Tiga na kazi suba. Pesi bu a uyo morimo.
muri universite barawigisha ariko yageragezaga pe yakoraga ngo yize ibintu by'amashanyarazi subwo no kujya kubitamo rutsinga nyine kura kontine none ubwo biragenda reka tworoshye ibibazo mere kandi ni tworoshye ibibazo aya 40 bamutwaye aje kugwa hano 60 aya 40 ngiyewe ndayagaruza urakirute urayagaruza kandi birahura pe birahura neza nyine banso urayagaruza ute ubuhe buryo ngiyewe ndumurimo w'ibihumbijana sinawo shobora ariko wa 40 wo nawo bitanu byo wabikora bitanu byo wabikorera nuwo mudigi wikoreye nagiye kugutuma se nakureba nabibiri we nta nubwo wanabikorera mbanze na nakumare nizo mungenge reba imbere no kumpande urabona ni cyatana we wanagikorera nge ntavuza nange banyitegejwe nange ndore ya mugore rwose ese umuntu meze nka zero inyuma biradumbaraye n'imbere biradumbaraye ariko oya subiza amafaranga yanjye ah 40 na hakora 40 niwe ntana bitatu wanakorera subiza amafaranga yanjye ari technique nakoresha ramazani uranyumva ntunyumva hazindi excuse nkeneye nkeneye ibihumbi ijana byanjye kandi we simukeneye nago wa mudigi wawe wanamera nka wishonjesha ariko wishonjesha iki uzaye kwishonjesha ku bandi babyita kumirinda namirinda nkishonjesha ubundi 40 hanyuma uyimiza ukaza kuyindukaho uyu nahanyanyaza 40 rwose nayakuramo nyine uyimiza ukaza kuyindukaho nayihanaguza iki ndagerageza rwose ugerageza iki ninde akubwiye ko ngenge nabaza kungeragerezaho ninde wabikubwiye namirinda mfite amafaranga sinkeneye abaza kungeragereza heza amafaranga yanjye